Ndi Papa Sava. Nsabimana aba yivugisha nuko atari byabaye, nuko nuko atari byabaye, ari we byabaye, wowe wabasha kubyumva vuba. Nta kandi kantu mufata se? Nta kandi. Aba yaburetse, uretse hari ibyo tukiri kuganiraho. Karibu kiriya. Niko koko nyine bibaho, kandi ibyo ni ibintu uba waranarindiriye. Ariko ni None Sabi, bite? Ni sawa, ndimba. Ni karibu, ni Mwazindutse. Niko Esperance, ntaho mugeze se? Niko Sabi. Amakaramu. Sha, waje kuba imbwa bigeze aha sha, usigaye unywa utarya. Niko ikintu cyagukenesheje ni igiki sha? Intare yanyweye isosi. Harya ngo nta mukire ubyina nabi, ntabigirane se? Niko fufu, dore wa muzungu ye, ubwo uricaye nta kantu, nta Ko ki. batagoye kadiba. Ngaho se ndemera, ndimba. Ayayayaya. Wagira wowe. Dore Esperance rwose nari ko yakwemera. Chéri, twigende. Akira chéri, fasha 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 kuri aya mafaranga. Natwe muri butugurira, ariko ndabona natwe muradugurira. Ntabwo Cyakora twamwekesheje. Yakarituye. Abakene rwose mufite uburyo mubaho. Ndabona mwaryoshye, mutwaje n'isakoshi. Twicare hano. Noneho urabona ukuntu biryoshye. Akira. Mutwaje ndimbati mu isakoshi noneho ntabwo bibaho. Kandi mukomeze muryame. Ngaho muryoherwa n'ubwo yanyu. Muryoherwa n'ubwo busa bwanyu. Se chéri, twamwicariye. Uyu mwanya uyu ni uwa Ndimbati. Uyu ni uwa Majeri. Haguruka se, mvana akabona aho ngaho. Iwe yaje ryari? Si serivisi nyine, uyu ni uwa Marigarita. Byo kwa Papa Sava byose biba ari ibisa. Noneho oya, ubundi kano kaba kari hano gutya, mbazanira iki rwose? Cyo ko numva kiyabuze amagambo. Rwose dufite ibintu hano bya fresh. Ariko se umva. Eh? To va imbere, ubwo nawe useriva aha ngaha, vana amapumba imbere yanjye se baba ko bwira umukobwa azaba ari Warebye unseriva. umukobwa akaza hano. Bwira umukobwa aba ari unseriva. Ariko nanjye mbikora fresh fresh ni Genda ariko. Bwira umukobwa aba ari unseriva, ntabwo naserivwa na Si ubu koko. n'inyama bimeze gutya. Agatipu kangezeho ngewe byaba Toka. bibi. Toka toka toka, ese bari hehe? Uwo Papa Sava atunze n'abasazi. Naho ubundi chéri, reka cyo Mwana we. kubwira. Cyakora Mana, turi mu bihe byacu byiza, yaba byagumaga gutya. Oya, niba byaguma gutya z'ubundi bizajya hese ubundi marigo? Ubundi ubona uzanshyira cyangwa njye nkagushyirayo? Shashe, rumva nkubwire, njye nawe ni mahwi. Nibaho. Ni ukuri kw'Imana. Erega buriya turapfundikirana. Turapfundikirana, ni ukuri. Ureba madede, bite? Byiza, tubakiriza iki? Mbo. Mufite igisa cyo Madede. kunywa? Ufite ese uranywa akawayini cyangwa? Ese mufite izihe divayi? Ko Harimo wisetse. Mützig, harimo fanta na divayi zihari. Hako Papa Sava yagiye arangura, kuko yirirwa yamamaza yamamaza akabari ke, yagiye arangura. Ngo nta divayi? Gusa ahantu hatari divayi hari iki? Hari Mützig, harimo Mützig. Ntabwo njye nywa ibyo ngibyo, ngaho mpa fanta. Tubahe kimwe? Okay. Kutambajije se n'ibishyushye cyangwa ikonje, ngo mbaze niyariye? Ntabwo zari zakonja neza, ariko Ariko Hasi se mwagiye mucomeka firigo. Kabari. Haku ubundi Ayo, ubundi ubu twahatoye. harya ngo tuje ngo mu kabari rurangiranwa. Ariko yari kukavuga. Mbo reka tumugenda genda nyine, ubwo nzanire yihari nyine. Nubona ko ishyushye. kuba ari yuma cyangwa nushaka byose byica nk'imyumbati. Buretse se, kabe karetse se. Uba wirutse turangije. Ko wirukanka, ubu twarangije kuguha komande. Mumbabarire. Mbo fire irahari? Yego. Se chéri, uretse tukarya inkoko. Isamake zirahari? Yego. Ubuze spécialité hano ni iyihe? Ni akabenzi. Akabenzi, akabenzi se. Abandi baba bafite za gigot de chèvre, mwebwe ngo ni akabenzi. Izo twariye iyo jigo sha. Gigot se ubwo irahari? Nayo irahari. Wa mucoma niwe mugifite cyangwa mwarahinduye? Hatungi arahari? Arahari Hatungi. Niko twari iyo jigo. Reka tujye jigo chérie. Jigo chèvre. Jigo de chèvre. Niko bavuga. Reka izana n'ikizi. Izana n'intuza n'ibirayi cyangwa icyo mushaka. Chérie, turye ifiriti. Amavuta nizere ko ari mashyashya. Ni mashyashya rwose. Ibyo bintu byanyu muzana ifiriti ikaza isa n'umukara. Abadafite wine wenda ubu ntibayatekamo inshuro nyinshi. Mva twumvikane. Genda, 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 genda. Bize bishyushye. Mbazanira mwebwe. Ko nta wine ihari se? Ubwo ugiye kuvuga Hennessy, urumva ari ihari? Ufite. Pfa kwinywera nyine. Ese ha ubundi koko ahantu hatari Hennessy? Ariko ubundi boss wanyariye. Muramushaka mubwira azi. Hano hatari Rwose Hennessy. umubwira azi. Hatari Nta Hennessy. Hennessy, nta divayi. Nta Reka twikorere ibyacu, pfa kumutuma Zana. ibyo ubonye. Turaza Ubona ka Mützig. kujya hariya hepfo twibyimbure. Naho ubundi umugore wanjye, Yo chérie. nibyo nari ndimo nkubwira tugitangira, nta hantu na hamwe dushobora gutanira. Ariko ubundi turatanishwa n'iki? N'abantu buriya bagiye baduteranya cyane, ibyagiye bigira gutya bikagenda bizurungutana. Ariko reba, kugira ngo abantu bakubwire ngo ikigabo cyawe ngo ndimbati ngo nta Gusa amagambo ngo baba bavuga. ntashobotse. Ngo ntashobotse, ngo akunze Sinshobotse. abagore, ngo ni ikirara. Sinshobotse. Nabwe ni mubyihore, nzajya mukunda ngewe umuzi. Yigorate. Ibanga Muze tujya ryacu guhura rero. bari bahari. Ntabwo Ariko- hasi bakarya. Uribuka nkurambagiza? Ariya ku ishyamba, ariko inkweto zaracitse. Tukahatinda we. Ariko aha. Dusubiyemo ibya kera. Ariko ubundi rero ibi wa birahuri mukobwa byanyu we, nk'iby'umuceri mubwire. mwazaguze Urumva? ibirahure. Mubwire wa mukobwa we, ntabwo nakagombye kuba ngiye kunywa inzoga nk'iyansaba Imana, nakagombye kuba ngiye kunywa, urumva? Mwagiye murangura. Hennessy, none nta kintu ufite. Pfundura kamwe kandi ugasubizeyo, turajya gushaka hari inzoga Nta bindi birahuri mufite bitari ibi ngibi? Aje gupima umuceri se? Nta bihari. Ntabwo agiye ikintu nakinywesha, agiye Marigarita wa Ndimbati anywera aho byose ni imvune. Nta kindi. Serviette se zo ziri bimwe bahanaguza? Ubu bagiye kubeshya ngo zashize. Nta cyo kurya mufata? Ntabwo twakubwiye ngo genda ushyireho jigo de chèvre n'amafiriti abiri. Chèvre. Hariho na salade kandi. Ariko abakozi ba Mva nabi aba ari aho bibye. Chérie, nawe reba hano dukomeze tuganire. Biriya byo byari birimo. Ariko se ko narebaga Ureba ukuntu iki se? bakora nabi. Bakora nabi se babirebera ku maguru? Ko narebaga ukuntu bakora nabi, hari ikindi bonye. Rero chérie, nawe ntukabe Ntawe nkayo urihuta. idashimwa kabiri. Ntawe urihuta, ariko si imikorere mibi narebaga. Imikorere mibi se? Ntabwo ufite nimero za shebuja? Ubwo rero urindire serviette za hano, akira k'ubuzima bwacu. Ubuzima bwacu rati. Sajya agasozi kano hepfo ntikari kanyishe. Cyakora cyo nubwo ziba nta firigo, ziba zisa n'izikonje. Zirikonjesha, ariko bajye bashyira no muri firigo. Wa, rero. Chérie, reka rero twe gutinda hano. Cyane ko Urabona rero, urabizi ko urabona dufite ko nta n'inzoga. Nta nzoga nzima Ariko uyu ihari. munsi noneho ku mugani dupanga ibyo Ntabwo dupanga. tuze kujya kwa Gerard. Urumva, dupanga ibyo dupanga, no kwa Gerard tunyureyo, Nubwo nabo babone ko dufite amafaranga. Akira, nituhava turajya n'ahandi. Saa yacu se, saa Uyu yacu. munsi umva. Si umurima wacu twigurishirije, chérie? Rero nk'uko nabikubwiye, urabona ntitwari gupangira mu rugo ngo bikunde, n'abariya abana baba barira babaza iki. N'abantu basuhuza. Abantu basuhuza, bumviriza ba abaturanyi. Gutura ku nzira ni ikibazo gikomeye. Ubwo rero urabona aya mafaranga nyine twabonye, wari wagize uti: "Umugore wanjye, twagira dutya tugashaka umushinga." Buriya amafaranga iyo atari mu mushinga tuba turya avaho ariko atajyaho. Bimwe bita porojegite. Porojegiti. Buriya narabikunze cyane kuba warantekereje ukavuga uti: "Nawe ntugahore wicaye ngo abagore bagusuzugure, babone ko usigaye usabiriza, baba amasafa, bambara amakanzu meza, bagire bate, uhore muzi ibitenge. Nawe gira witeze imbere." Oroye ariko. Muryoherwe. Urabaza ikizi? Ngiye wari ugiye ariko. Ariko se bite wowe? Nakubwiye ko nta muhungu nkeneye. Abase si bo baba bumviriza ibyo abantu bavuga, urumva arata chéri. Noneho rero ubwo njye nari natekereje umushinga nyine, numva nakora umushinga w'akabari. Akabari Oya, rero. Iby'akabari w'ibyandika, oya, ntarigari iby'akabari w'ibyandika. Mwese ubu turabimenya mu mutwe, urumva nkeneye intebe, nkeneye mavide. Akabari w'ibyandika, akabari w'ibyandika. Kuki uhitamo akabari? None se Kuki akabari? utahitamo kugenda ugashyira bene bya bitanda mu isoko ugacuruza? Nzara ni iy'umutuku. Ariko uyu muhungu usinzanye. Nimvuye ngo akabike k'umutuku nyine. Umva. Egerayo hano se ni mu ishuri. Genda, dufite ibyo turimo kwiganira. Genda, genda hoshi. Cyangwa urashaka kunyiba amafaranga? Genda wakire bariya na bariya Sibye ko bamugiriye. Urashaka kunyiba amafaranga? Siko Shaka. se baza? Nayakubarira cyakoze. Uratubarira Utazi wowe. umubare. Koraho Tuve wumve imbere. ku mafaranga shaka. Koraho, koraho, koraho. Genda. Sinumva se ari nk'ayandi. Ngaho genda. Noneho nimugira akanya mukenera mu mpagare, ndi hano hafi. Oshi, dufite uwaduserivye. None se chéri, kuki uri kumwe akabari n'intore? Nakubwiraga ni uko ba kidobya batabura. Nagira ngo nkubwire ngo iby'akabari byihorere. Kubera iki utajya hariya mu mujyi, hariya ku isantere, ugacuruza, wenda ukajya uranguza? Ese akabari ko ariko kunguka? Agiye nabyizeho, naganiriye n'abantu bafite utubari, na Papa Sava ko namugishije inama akambwira ati akabari. Ngo wagishije inama nde? Papa Sava. Buriya se Papa Sava inama yakugira ni iyi? Nyine Ni iy'akabari nyine, ni iy'akabari, nta bindi, ni Urumva iy'akabari. yarambwiye ati wowe akabari gahomba ari uko bakwibye cyangwa bagize gute. Ubwo mu kanya ugiye no kuvugana ba Tigitigi n'abandi bose. Nyine. Reka nkubwire, niba akabari ariko ushyize imbere, ntiwirirwe ubyandika. Njyewe nashakaga kujya mu isoko, cyangwa se ukajya ujya kuzana ibintu uvanye mu masoko yo hanze, ukaza ukongera ukabiranguza. Aho se ubwo izo ngendo urumva nazishobora kuko Wabuzwa n'iki se? Si ubucuruzi? Ariko ubwo wowe urumva najya mbyuka nkajya kurangura izo mboga, niba ari imboga umbwira, niba ari n'imyenda, nkaza nkajya aho ngaho ngacuruza, ubwo uwo mugongo urumva nazawubona? Ariko mu kabari nicara gutya kuri comptoir, kuri caisse, bakajya baza bamviriza. Akabari, akabari. Ese ubu reka nkubaze, akabari n'inywa ryawe? Eh? Ako kabari n'inywa ryawe, wajya ucuruza zingahe, ukanywa zingahe? Ubwo se najya kunywa nabanyobewe icyo nagiye gukora? Era. Naba nayobewe icyo nagiye gukora ra? Eko. Najya nywa muri tip Dore wenda akabari. bampereje. Ah, tip wayihawe nande? Tip wayihawe nande? Mwese ryari Ugiye noneho gufata tip z'abagabo noneho mu kabari? Z'abagabo guteze ko ari kwa kundi umuntu aza akanywa kubera ko muziranye, akaba avuga ati: "Margarita," ati: "Fata kamwe." Mwese ndimba buragira ngo nkore iki ko ryakora? Ariko reba akabari, ariko reba ako kabari kazajya kaza kunyweramo ba Digidigi, Digidigi, eh? Mbese ko azaba aje kunywa? Digidigi, ntabwo wibuka ibyawe na Digidigi, eh? Hanyuma Papa Sava ngo ni nawe wakugiriye inama yo kugashinga, ngo ushinge akabari. Tekereza. Hanyuma ubwo ibyawe na Papa Sava, ubwo ntabwo wongeye ubigaruye. Noneho ujye unanywa bakureba, utambuke bakureba. Cyangwa se nibandeba bazandya ko nzaba mfite icyanjyanye. Bahatunge. Ubwo muraje uvuge ngo uzahita wangaje n'Hatunge ngo mu cyokezo, dore ko nta kabari katagira icyokezo. Ayo magambo. Hatunge. Ayo magambo yose uri kwiyahuza, agiye hano ko twaje mu mushinga, urambwira izo za Digidigi na za Hatungi na za Papa Sava, nge nzaba ngiye gucuruza. Hanyuma ibyanyu ntubizi? Ntubizi se? Ntubizi se? Ntubyibuka? Ntubyibuka? Ese niba ibyacu mbyibuka, ndashaka nawe kukubaza noneho ikibyimbye kimeneke. Ibyawe na Nyiragitariro ubu ndabyibagije, wowe na Mama Sava ibyanyu Nyiragitariro se umuzanye ute? Umuzanye Umuzanye ute Nyiragitariro? None uzanye ibya Digidigi na Hatungi gute, na Papa Sava Ni gute? uko ushigiye gushinga akabari. None se Nzaba ncuruza abagabo ko njye nzaba ncuruza inzoga? Nta soni? Ubwo se nibagiwe ko Nyiragitariro ibyawe nawe n'ukuntu wateye umwana we Veve inda ndabyibagiwe? Ukuntu wanyohereje ngo njye gusura iwacu, warangiza ukazana Saverina mu rugo, ibyo mwakoze ndabyibagiwe? Ni akabari mwabaga murimo, nuko wari warashinze ugakoragamo, Hacyongi ibiki n'ibiki. Njyewe Njyewe ndashaka by'akabari ntabwo mbishaka. Nanjye rero niba Nanjye atari noneho akabari. Noneho reka twumvikane ibyo by'akabari. Simbishaka, kuko nzi niba ushaka ubwo gucuruza akabari, uba utakiri umugore wa Ndimbati. Reka nkubwire Ndimba, nanjye niba ntacuruje akabari, igihe warambwiye ngo nige umushinga niwo nize. Urumva, ibintu byose tubivemo. Genda, nigendeye. Izo nzoga zawe zinywe nushaka n'ibyo kurya. Mbese bigenze bite, mupfuye? Wamubajije se? Abantu muje Ntabwo umureba. mwakundanye, agutwaje isakoshi, mwabaye chéri chouchou, bigenze Wamubajije bite? se nguyu? Ndimba, bigenze bite, mubaye iki? Papa Sava, njyewe urabizi neza ko mu minsi ishize twagurishije umurima. Ntabizi se? Urumva? Gusha ku ngingo, uvuga icyo Twagurishije dupfuye. umurima. Genda, ashaka no kwigendera. Ubwo noneho ndicara ndatekereza nk'umuntu w'umugabo utekerereza urugo, ndavuga nti reka nigire madamu projet. Ntabwo wavuze ngo unyigire, yarambwiye ati Nigire Ndimba, madamu ntumbeshere. projet. Yarambwiye ngo nishake umushinga. Ariko se ushaka umushinga nakubwiyemo w'akabari? Ntabwo njyewe warambwiye ngo nishake Ko umushinga. nakubwiye ngo ukore projet, muri projet hazamo ububari. Nese akabari ntabwo ari projet? Nese Ndimba, akabari ko si umushinga? Ibya projet by'akabari ntabwo biri iwanjye. Njyewe Noneho ndavuga nti rero njye ndashaka no shaka kwigendera. ukuntu wakora Ariko reka dukemure projet. ikibazo cyanyu. Projet, nawe uve mu rugo ukomeza gusuzugurwa na bariya bagore bandi birirwa bagusuzugura ngo wirirwa wicaye. Dore tugurishije agasambu, tubonye amafaranga. Ejo utazajya unavuga ngo Ndimbati ntabwo agutekerereza nk'uko abantu bagenda babivuga. Ubwo sinangize igitekerezo, papa Cyiza Sava. cyane. Hari icyo wangaya? Oya, aho ngaho rwose ubwenge bwari buje. None bigenze bite? Urumva ko ubwenge nari mfite rwose None tugeze aha ngaha. Bwendaga, urumva ntari ndimo ngusatira mu bwenge. Wowe i projet kwayikubwira ntuyemere. Ariko se papa Sava, njyewe twageze aha ngaha, noneho ndamubwira, tuba twavuze ngo tuzafata umunsi tuze twicare ahantu tuvuge ibya projet, abana batadusakuriza. Nawe noneho nabyizeho, nagishije inshuti inama, nawe nakuvuza, urabizi ko nakugishije inama. Noneho nsanga ibintu byo gukora akabari nibyo Ibyo byo bintu kumuvuga nabasha- se byo ubigaruye ute? Ibyo byo kuvuga papa Sava ko Ariko ariyo se yayo wavuze ko ariyo yayo by'akabari ndimo Mbese kuvuga. ikibazo kibaye None se papa wowe Navuze kibaye papa Sava ngeze- mvuga Generalide. Urumva, abantu bafite utubari bangira inama. Uvuga Generalide Ndababwira, nyine. barambwira ati akabari karunguka keretse iyo abakozi bakwibye cyangwa hari ukundi kuntu, kandi niko nabasha. Mba nifitiye ikibazo cy'umugongo, nicaye kuri caisse nkajya mbikurikirana, baza bamverisa. Ndimbati akambwira ngo ngende, ngo njye mu isoko, ngo manike ngo ama étagères, ngo nshyiremo imboga, ngo njye mbyuka ngo mu gitondo, ngo njye kurangura ngo n'ababikuye mu murima Mu ngo nze masoko, mbicuruze. mu masoko. Njye nkababwira ibyo bintu ntabwo Mu masoko. nabishobora Mu bitewe masoko. n'ubuzima bwanjye. Mu Njyewe masoko. umushinga nize Mu ni masoko. akabari. Nanjye rero ntabwo nshaka kujya muri ibyo by'imboga. masoko. Erega ibyo bintu bisa no kurara amajoro, wajya uzinduka igicuku. Si byo se Hanyuma mpamvu? se urumva Kuzinduka Arangije. igicuku si cyo Kuzinduka kibazo. igicuku se saka. Ukise batahuza. Saka. Ikimbabaje, Saka. ikintu ngo ashingiyeho yanga ko nkora ako kabari, ngo uzajya uza kunyweramo, ngo ibyanjye nawe arabizi, ngo digidigi, ngo ibyanjye nawe ngo arabizi, yazuye utwabo. Hanyuma se ntago bizwi se? None se niba bizwi Ntibizwi. ko ntavuze ibya Ntibizwi. Nyiragitariro, ibya mama Sava, ibya Saverina, ubwo se yacuruzaga Abo akabari? ngabo ariko ntabwo bari muri iyo projet. None se papa Sava ari muri projet? Abagore ntabwo bari muri iyo Wese projet. ngiye kucyumva nzazi iwawe, ntabwo mfite akanjye. Wowe se ko Uyu ariko kuki ari wowe wamugiriye inama? None Kuki ari wowe wamugiriye inama y'akabari? Kuki utahise Ikibazo utekereza cyawe nanjye? inama. Madede, enda hano mwishyuye. Mbahe igitekerezo. Mwishyuye. Ah, ibyo kunywa twari Bahe tutaragishyura. igitekerezo. Twari turindiriye n'ibyo kurya. Bahe Nta gitekerezo cyawe dushaka. Amafaranga muyanyere njye nimba mwe kwumvikana byonaniye. Umva rero nawe papa Safa, Ubwo jewe sinshaka ibintu bya Ishyuza rwasere. amafaranga ahangaha, baguha amafaranga. Ibintu byanyu ni amabanga yanyu yo mu rugo, birumvikana. Niba ibintu ari amabanga yanyu yo mu rugo mukaba mutabasha kuyumvikanaho, mwiza kuyamenera mu kabari. Ubu se murarwanira muri rubanda, ntimuhuje. Ishyuza, hanyuma mugende mujye kubiganiraho mu rugo. Komande yo Izo projet muzi ko zirimo tugutugu no gutikurana, mujye muzikorera iwanyu mu buriri. Ndimba, munyishyure amafaranga. Mumwishyure mu mugende. Wari ugiye wowe? Njye se nakomeza nicaye aha ngaha ngira ngo Hanyuma ibyo mwokesheje? Nasigara birya, araza kumbwiraho amafaranga yanjye. Amasiriya doshevure. Birakureba, jya urambwiraho amafaranga yanjye. Nangahe se ikora mu mafaranga y'abantu? Niba ashaka yanjye ajyayo, icyo mpfa nuko duhurira mu rugo afite amafaranga. Wiki? Azasanya. None se ntabyishyura? Nabyishyura nyine. Mumaze iminota 15, komande ni iminota 30. Biramureba.